Imana yanyeretse amaso ku maso ndayibona ndanayivugishira nambwira ati mwana wanjye humura nta kintu zaba. Gutya kubibwira umuntu ntago yabyumva ariko narabibonye kuko wumvishe story yanjye ukumva n'ukuntu nagarutse i Kigali nubaka kanya nkaba ndiho nkaba wenda mbasha kuba nakwishyurira inzu nkaba narya nkaba mfite akazi keza mfite poste nziza mu kazi kanje byose ni Imana ni uburyo Imana ikwiyerekamo nishobora kutakwiyereka. Mu gifaransa baravuga ngo montre moi tes amis je serai qui tu es cyangwa show me your friends and I will know who you are. Kwanza njya kuza to be real naje mfite ubwoba kubera ko naravugaga icyambere naje kwisanga muri organisation y'abantu b'amabandi mu buryo ntarinzi. Reka mbanze mbasuze mbabwiye ngo mufate 5 kandi mukomeze kwirirwa mumeze neza muna enjoyinga ibiganiro byacu bya buri munsi bya Afrimax TV. Remember to subscribe nimba utarakanda subscribe nimba ikanzeho gikurikiraho tunu gukurikirana amakuru meza kandi agezweho exclusive interview. Uyu munsi tukaba twongeye guhura na wa musore twigeze kuganira nawe kuri kamera za Afrimax TV atubwira byinshi bitandukanye ariko ni wa musore yagurishijwe mu bazungu $500,000 kugira ngo bamubage akiri muzima. Uyu munsi twaba twongeye twahuye nawe nyuma y'ikiganiro twagiranye ubushize. Ikiganiro abantu benshi bacyumvishije bagira ubwoba, benshi ba commentinze gifite comment zirenze 500 na views nyinshi cyane kuko abantu bakurikiranye kuko ni story, ni true story, apana story yo kubesha, ni story y'ukuri. Nyuma y'ibyo byose uyu munsi twahuye nawe turashaka kumenya ubuzima bwe bumeze gute nyuma y'ibyo byose yaciyemo ubu ngubu mu Rwanda ari gukora iki cyangwa bimeze gute bamwakiriye gute kuva kuri airport n'ibindi byose no kuri comments z'abantu kubera ko tubaha respect cyane mwebwe murimo kutwandikira buri munsi. Tuza kureba comments nyeya kuko bamusabye ibintu byinshi bamubwiye ibintu byinshi bamugira inama nyinshi zitandukanye. Ibi byose tuza kumuhereza umwanya wo kugenda anasubiza kuri camera za Afrimax TV. Rodrigi, welcome to the Afrimax TV. Thank you bro, thanks a lot. Yeah. Mu rugo buri gihe umuntu abari welcome. Ubwo rero I feel safe and good in the family, so asante sana Bakti. Okay, you're welcome. Ndabona wambaye neza cyane kuri suit and tie. Yeah, urabona mu minsi y'icyumweru iba ari iminsi yagenewe akazi, so mba ndi mu kazi nuko nyine rimwe na rimwe nka kuno nawe uba ufite ukuntu uba waplaninze ibintu byawe ubu nguyeho nyine nsa nkaho ndimo kukarangiza. Yeah, ariko story yawe yo kugurishwa ku bazungu ngo bari bakugurishije already $500,000 kugira ngo bakubage ukiri muzima ariko Imana irakurokora urabacika. Yakoze ku mitima y'abantu benshi cyane barakomentinga comment nyinshi cyane bavuga byinshi cyane. So uyu munsi nifuzaga ko tumenya ese life imeze gute cyangwa ubuzima bumeze gute muri rusange. Watubwiye ngo wese ugaruka mu Rwanda ariko reka dutangiye mu Rwanda wagarutse. Ingini part 2 y'iyo story tunakomeza. Mu Rwanda wagarutse gute, ugeze mu Rwanda abantu bakwakiriye gute, byari bimeze gute muri make? Yeah, urakoze Bakti. En fait njyewe kugaruka cyagiye ubushize ntago nafite precision neza y'amatariki ariko naje kureba nsanga nagarutse mu Rwanda ku itariki 3 z'ukwa gatatu. And urumva igihe cyose nari maze hariya igihe nagarutse kugaruka nari babwiye ko hari umupapa wamfashije cyane hamwe na leta yacu. Hari umupapa witwa Abdul Karim wamfashije akaba ariwe wanyohereje itike. Immigration yabigiyemo, RIB nabo bashakisha bakora amaperereza yabo, and then nza kubona itike y'indege ingarura i Kigali. Nshiduka nyine nagarutse i Kigali ubwo urumva nageze inanga ku itariki 3. Nanaza byaragoranye kubera ko turi muri Kenya indege twagiye kuko urumva naje escale ya mbere twayikoreye Nairobi. Rero Nairobi indege twafashe yageze ikibazo kwa kundi tugiye kuzamuka ikagira ikibazo ikanga kuzamuka turahatinda. Indege yagomba kugera i Kigali saa 4 za mu gitondo, twahageze nko mu masaa 7 gutyo saa 6 zuzuye. Abantu benshi bakunda kwibaza se ngeze ku kibuga cy'indege byagenze gute. Urumva jewe njya kuza ibintu byari bikomeye.
nta mafaranga nari mfite, nubwo nari maze icyo gihe nitwa ko nakoraga, urumva nta mafaranga nari narasevinze ko nageze mu gihe cy'ikibazo gikomeye, biba ngombwa yuko nubwo bufaranga buke nari narasevinze ntangira kubukoresha kugira ngo nirwaneho. Yari amafaranga make adashobora kunyishyurira itike y'indege ingarura inangaha. Nta hantu, urumva urabona ku myaka yanjye mba ndi umuntu wishakishiriza, ndi papa nk'imama wa mugani w'iyi minsi. So kuza kumenya ahantu uzajya kuba, ese uzabaho ute, uzabona akazi gute, byibuze ugaruke mu buzima busanzwe, byose byari ibintu bikomeye cyane, byari ibintu bikomeye. Gusa naraje ngeze ku kibuga cy'indege, kwa kundi uba winjira bamaze kumpima, bamaze kumbaza nimba narageze China, kubera icyo gihe corona nibwo yari irimo kwintroducinga izina aha ngaha. Hanyuma bamaze kumpima, nageze ku mu agent wa kabiri, mweretse passport yanjye itayigumana, ahita ambwira ngo uvuye mu kihe gihugu, ndakimubwira, ahita ambwira ngo okay, ngo tegerezaho gatoya. Mpita mbona ko habaye ikibazo. Urumva njyewe bwa mbere kwanza njya kuza, to be real, naje mfite ubwoba kubera ko naravugaga icya mbere naje kwisanga muri organisation y'abantu b'amabandi mu buryo ntarinzi. Nanjye ari njye bashatse no kugirira nabi, ariko urumva nimba bafite n'ibindi byaha bagiye bakora hirya no hino, njye ntago nari kubimenya. Naje mvuga ati ibyo byose nimba hari ikindi cyaha kibakurikirana bari abantu baba barakoze mu Rwanda, wenda ntaramenyana nabo cyangwa mbere cyangwa hirya mu bihugu bidukikije, wenda numvaga ko nanjye bishobora kungaruka. Naje mfite ubwoba mvuga ati ibyo byose I'm ready for anything which is gonna happen. Yeah, nago waje mu maboko ya Interpol, waje nk'umuntu bisanzwe cyangwa waje gute? Naje nk'umuntu bisanzwe, kuko urumva flight ticket nari mfite yari ticket isanzwe, uretse ko wenda yari electronic, bari bayinyoreje kuri WhatsApp, naragenda printinga ndayizana. Naje mu ndege irimo abandi bantu, nago naje mu ndege yanjye nyine cyangwa ngo nze merekejwe na police cyangwa Interpol. Gusa igihugu cyacu nawe urakizi, turi abantu twita kuri buri detail kandi dushaka amakuru. Nta muntu ujya utera turuka hirya no hino aza hano iwacu, tuba turi securize bihagije. So naje gutyo nza nk'umuntu usanzwe, ntabwo naje na Interpol. Yes, umaze kugera mu Rwanda, family, abavandimwe, inshuti bakwakiriye gute? Njyewe buriya ndi umuntu uri silent cyane, cyangwa silent cyane, ntabwo njya kuza. Bamwe abantu hari dufite groupe y'umuryango, hari umuntu wigeze gufata link ya interview nayo narakoranye n'undi muntu mbere, ayishyira muri groupe ya famille irabimenya. Ariko urumva uri no muri famille ubuzi byayo, ubuzi uko abantu bateye, uzi uko abantu bameze. Hari ibintu ntago ari ibintu byose ubabwira cyangwa ubagezaho. So njyewe nahisemo kubibika kuri njyewe cyane. Gusa na contactinze cousin wanjye umba hafi, my big brother, wambaye hafi kuva kera kugeza n'ubu ngubu, witwa Kudus. Ndamuhamagara ndamubwira nzaza i Kigali, so uzantegurira ahantu nshobora kuryama n'iki. Mvugana na tante wanjye ariwe mama we, banyakira neza, banyishimiye. Ab'umuryango, nta bantu b'umuryango benshi nigeze mbonana nabo, ko ubwenge bwanjye bwari ubwo gushaka uko bizagenda. Ese ko ngarutse ntago nzaguma mba kwa Kuduse cyangwa ngira gute, ngomba gushaka nanjye akazi, kwirwanaho, kureba ubundi kuntu umuntu agomba kugaruka muri system. Kugaruka byarangoye, naraje njya kuri uwo mukuzi wanjye nyine, ndahaba iminsi mikeya. Hashize nk'icyumweru cyangwa bibiri lockdown biraje, tuba locked down nyine mu nzu, njye n'uwo mukazi wanjye turahaba nshakisha hirya no hino. Ni gutyo urebye byagenze, nisange naho. Yes, ikindi amakuru y'abo bantu bagiye kukugurisha, abo bantu bari bagiye kukugurisha, amakuru yabo bimeze gute? Ese barashakishijwe, muheruka kuvugana, muheruka any chat, cyangwa kuvugana uko ariko kose biraheruka cyangwa bimeze gute? Ubundi Bakti, mu gifaransa baravuga ngo montre-moi tes amis, je serai qui tu es, cyangwa show me your friends and I will know who you are. So nimba umuntu yarangiriye nabi,
yarashatse kungira nabi wenda bigacika ntago nge naguma en contact nawe buriya iyo ugumana en contact n'umuntu w'umugizi wa nabi nawe uri umugizi wa nabi ntago nari kuguma en contact nabo nta contact yabo mfite ntago tuvugana gusa nakomeje gukomeza nkorana n'abantu ba Interpol bagerageza kubashakisha hirya no hino hari amakuru yigeze kuza ko bashobora kuba bari muri Turkey andaza yuko bashobora kuba bari Dubai kuko Dubai barashakishijwe cyane nge nkeka yuko bashobora kuba atariho bari bahavuye ariko uko biri kose nuko ibi bintu bya corona byajemo ariko burya inzego zishinzwe gushakisha abagizi ba nabi cyangwa abantu bakora bashakishwa ntago bahagarara buriya baracyarimo gushakishwa nta feedback yindi mfite irenzeho ariko icyo nzi cyo barashakishwa kandi bazafatwa Imana ibireba mu mafoto wanyeretse kuri yabo bantu bari baje kukugurisha nabonye amafoto wa musore wakomeje kutubwira yarateruye imbunda ayandi mafoto nabonye bari kumwe na Queen Elizabeth nabonye batwara amamodoka ahenze cyane nabonye amafoto menshi muri ayo wanyeretse ushobora kutudefiningira muri ibyo ngibyo bijyanye n'aya mafoto wari wanyeretse ubushize ikijyanye n'ari amafoto urabona iyo umuntu yafashwe ni wenda nje nkakubeshya nkagukonvinsinga mu buryo bwose ikintu cyose ushobora kunyereka ntago mfata umwanya wo kugitekerezaho kuko umutwe wanjye na systeme y'umubiri wanjye biba byarangije kuba uniforme y'ibyo uri kuvuga mba narangije kubyinjiramo nabyambaye so amafoto ngewe bayanyereka cyangwa nyabona bwa mbere bitewe n'ibyo nabonaga n'uburyo baspendingaga uburyo babagaho uburyo babaga bafite amafaranga cyangwa nkabona contact babaga bafite haba nina ngaha haba no hanze abantu bavuganaga nandi mafoto ari nandi menshi ntakweretse aho bari kumwe n'abapresident baza Seychelles za hehe n'ama video ari video utavuga ngo ni Photoshop bafashe video bashyiramo umuntu gutya ubona ko ari ibintu biri real ariko nk'iriya foto wenda wabonye uriya Muhammad afashe kuri Queen Elizabeth nyuma nibwo naje kubitekerezaho mbona ko it's not real ni foto iri aho ngaho bafite uburyo bayikoze nimba ari Photoshop cyangwa iki ntago nkeka ko ari real kuko niko mbikeka si nemeza ko atari real cyangwa ari real kuko ni abantu bakomeye ni abantu mu kazi kabo kabi bakora bafitemo ukuntu bari ranked ari abantu bo hejuru bakorana na organizations zikomeye z'abagizi ba nabi so ntago nshatse kuvuga ko Queen Elizabeth ari umugizi wa nabi cyangwa bakorana ariko ntago mpamya neza umuntu wakora kuri Queen Elizabeth kuriya ntago aba ari ibintu byoroshye nyuma urumva baravuga mu Kinyarwanda ngo ubwenge buza ubujiji buhise so nyuma nibwo nagiye ntangira kureba ngenda muri buri ka details kamwe nza gusanga ari amafoto iyo bari kumwe na Queen Elizabeth iyo ntabwo ari nge wayafashe ntago nyazi ntago nzayaturutse niriya yarafashe imbunda nayo singe wayifashe yari mu mafoto ye kwa kundi nafata na telefone nkiyoherereza nakubwira ko ngenda umuntu ndumu IT so nkunda ibintu byose biri technologique hari ukuntu nkunda gukina n'utuntu tw'abantu mba nshaka data utuntu nk'utwo ngutwo ngenda niyohereza amafoto ariko nk'amafoto wabonye bari mu mamodoka ahenze ama video ese bagenda ahantu runaka mu mining sites hehe twabaga turi kumwe n'inge wabyifatiye na telefone yanjye muri telefone yanjye birimo pe no kuvuga ngo ni ibintu biri real ntago ari ibintu ngo image navanye ahantu ni ibintu nafashe na telefone yanjye ndabikipinga kuko nibira Imana ikora Imana yarambwiye gusa keeping hari igihe bizangira akamaro ndabikipinga kuko nibira Imana ikora Imana yarambwiye gusa keeping hari igihe bizangira akamaro kandi koko byangiriye akamaro kuko nerekanye proof igihe nageze inahangaha barimo kumbaza uko byagenze kuko nagiraga session yo kujya kuri immigration kuvugana nabo abashinzwe umutekano bambaza urumva byagiye bimfasha nkagenda mbereka ama proofs agaragara yo nagiye mfata na telefone yanjye bagufashe bakujyana ahantu mu ishyamba bashaka kukubaga ukiri muzima urabacika umaze kubacika ahubwo abantu benshi bakomeje kwibaza ukuntu wahise usubira muri hotel
bagukuyemo bakakujyana, ni gute watekereje ibyo ngibyo? Kandi abantu bashyitse kugirira ibire byose nabibonye no muri comment, one of the comments abantu barimo kubaza ni gute wahise usubira muri hotel, the same hotel bakuvanyemo bakakujyana ahantu bari bagiye kukubaga. Urumva njyewe mva kuri hotel, like banjyana bamvanye muri iyo hotel, niho twabaga, niho hari luggage zanjye, niho hari bagage yanjye, amavalisi, imyenda yanjye yose niho yari iri. Urumva no mu gihugu ntarinzi, nta handi hantu nari guhungira, nagombaga gusubira kuri ya hotel nkashaka n'uburyo nanabona na telefone nka contacting abantu. So urumva maze kubona lift mbashije kuba nagera mu mujyi wa Freetown muri Sierra Leone, nta handi hantu natekereje, nta n'ahandi narinzi, na byabaye ngombwa ko nsubira kuri ya hotel kubera yuko naravugaga ati ibyo ari byo byose nshobora no kongera kuhabasanga, nkaba nashakisha uburyo navugisha inzego z'umutekano za hariya zikaba zamfasha, ariko ntago nahabasanze. Urumva nabo bahise bagenda the same day cause bari babonye igice cyabo cy'amafaranga yari asigaye, hanyuma ntago bagombaga kuguma aho hafi, ni ibintu bari barapanze, it was something planned, it was not ibintu batatonaga bashakishaga, ni ibintu byose byabaga biri bifite precision. So rero nasubiye kuri hotel kuko nta handi nari kujya, ni naho narinzi, and then nagerageje no kuvugisha nyiri hotel ndamusobanurira uko ibintu byangendekeye, nawe agerageza kumfasha, duhamagara police tugira gute. Urumva niho hantu nagombaga kujya, nta handi hantu nagombaga kujya, naho hari ibintu byanjye, naho hari amabagage yanjye. Sinumva ko hari ahandi hantu nari gutekereza icyo gihe muri iyo situation nari ndimo uretse aho nari mvuye. Ikindi ni ubuzima wabayeho hariya nyuma yo kubacika, wabaye mu gihe kingana gute? Ubuzima wabayemo hariya bwari bumeze gute? Usibye ko ubushize watubwiyemo, ariko twibutse gatoya. Urumva icyo gihe nsubiye kuri iriya hotel naragiye nsanga, urumva amafaranga babe babarimo, hari ayo babishyuye n'ayo batabishyuye. Biba n'ikibazo kugira ngo bansubize bagage zanjye, n'iki biba ngombwa ko mbasigira passport yanjye. Basigira passport yanjye, ubwo ndagenda nyine njya hanze. Hari ahantu habaga plage, habaga beach, nkajya ngenda nyine akaba ariho nicara nkaciringira nyine umunsi ukira. Habaga hari abana b'abamayibo aho ngaho batunzwe no kuroba, kuko buriya Sierra Leone irakize ku kintu kijyanye n'amafi. Ahantu hose wagera, haba ku nkombe, haba ifu urayifata, so bakaroba amafi bakayazana tukayasangira tukirira. Namaze igihe kingana n'amezi 3 cyangwa 4, not amezi, I'm sorry, like ibyumweru hafi 4. Urumva ni ukwezi kurengaho iminsi mikeya, and mbaho nyine ubuzima navuga ngo bwa kimayibobo, kuko nambaraga umwenda umwe, nogaga amazi nakwita hano tukunda kuvuga ngo y'ikivu, ariko si ikivu koko, ni iyo lake yabo iri hariya, niyo mazi nogaga nabwo rimwe na rimwe. And kurya byabaga bikomeye, hari ubwo byabonekaga cyane ntibiboneke. Urumva nasaga nabi, umwenda umwe na wambaye hafi ukwezi n'igice, it was very difficult. Urumva nyuma yaho ngaho kuri beach hari umugabo umwe mu bo twari twarakodeshejeho imodoka, babazungu bagihari, naje kumusanga mubwira uko byangendekeye. Arambwira ati okay, yari afite akantu kaga company ka construction kitwa Jobsco, naye naramubwiye ko ndi umu IT n'iki. Arambwira ati okay, naye mfite aga company hano, mu gihe ukirimo gushakisha igisubizo unakontakta inshuti zawe cyangwa igihugu cyawe ngo reko bagufasha, uzajya ube wicariye aha ngaha, ntago wabura n'icyo mfasha aho ngaho. So ubwo naje gusanga wa mugabo, ubwo hari hashize nk'ukwezi n'iminsi, wa mugabo aranyimura, amvana noneho hahandi ku muhanda nabaga, amfatira akantu k'aka guest house gato yakishyura nk'amadolari nka 40 ku munsi, anshyiramo aho ngaho. Ubwo urumva nawe yaramprofitaga kuko namukoreraga ama IT solutions, ibintu byose ibibazo yabaga afite ninjye wabitroubleshootingaga, ninjye wakoraga, nakoze kuri website ye, nkora ku malogo, ibintu byinshi cyane ndamufasha, nanjye nifasha kugira ngo ndebe ko nakomeza gusurvivinga, nshakisha n'uburyo nzagaruka. So ubwo urumva naje kujya muri iyo guest house yindi yanshizemo,
anshakira transportation, ukuntu nzajya ni deplace kuva aho ngaho kuri iyo guest house njya kuri ibyo biro bye. Ndahaguma, uwo mupapa aramfasha, gusa nanone muri conditions zikomeye, kuko urumva umuntu mutaziranye ni umunyamahanga, uri umunyamahanga. It was difficult, but I managed, and the guy helped me a lot. Ndamushimira nawe nuko wenda yaba atari kumva ikirimi mvuga cyangwa atapfa kureba ino interview, ariko kuyireba yayireba ko ya Freemax Nzikuri International. So ni gutyo byagenze. Naje kuva ku muhanda nza kujya muri ako guest house, ibindi byose byaje gukurikira byakurikiye ndaho ngaho muri guest house. Urakoze cyane, tunakomereza ahangaho. Reka dusimbukire muri comment zanditswe n'abakurikirana Freemax TV, kuko n'abantu bafite ubwenge cyane kandi barakurikirana ibintu byose bitewe na story n'ukuntu bimeze. Umuntu umwe hano ese yanditse ngo translate it all in all languages and make sure that those people face justice. Pole sana brother. Ibingibi vuba kuri kamera za Freemax TV hari channel y'icyongereza tuzabishiramo, nabyo mubashe kubyumva cyangwa bibashe kumenyekana ahantu hose ku isi, byaba ari byiza cyane. Undi mu kinyarwanda nawe yese avuga the same, aravuga ngo muzayishire mu cyongereza no mu gifaransa kugira ngo isi yose ibimenye. Nice. Rodrigue ndabizi neza cyane kwa zini n'icyongereza n'igifaransa byose arabizi, tuzabitranslatinga maze isi yose ibimenye, byaba ari byiza cyane. Mana we, iyi nkuru iteye ubwoba kabisa, Imana irakomeye cyane, numva ndiko ndanajumira pe. Banza yanditse mu Kirundi ariko ni byiza. Uyu mugabo afite film ikomeye, natwe tukirirwa tureba inyamerika mu byongereza nizi batwereka kuri za Netflix kabisa. Ushatse uza abazi gutegura filme tuzayirebe mu kinyarwanda. Iki kintu ndumva twaranakiganiriyeho nawe Bakti. En fait, ndagira ngo making some points zibe clear. Nimba nshobora gufata umwanya wo gukora interview nka gutya tukaganira kuri iki kintu, ntabwo ari abantu bashobora kuvuga, ari abantu bashaka fame mu buryo butandukanye, akavuga ati wenda Rod ari gushaka kuba famous, Rod arashaka abantu bamumenye. No, ibi bintu nabikoze kubera yuko I'm helping people, I'm helping young people like me kureba imbere n'ejo hazaza, bakareba ibi bafitiye akamaro n'ibitabafitiye akamaro. Iyo umuntu afite experience agerageza gusharing experience afite kugira ngo atabare n'abandi. Hari abantu benshi cyane twagiye tubura tutazi uburyo bagiye, hari nabo tuzabura bazagendera muri izo nzira tutabizi cyangwa batabimenye. So mbikora kugira ngo tubafashe nabo bamenye icyo kintu, banakirinde, bamenye uburyo bwo kukirinda. So muri ubwo buryo hari inzira nyinshi cyane tuzakoresha kugira ngo dufashe abajene bo mu myaka yacu ndetse n'abaturuta cyangwa bari munsi yacu kugira ngo bakomeze birinde ibintu nk'ibyo ngibyo. Ndumva twarapanze ko tuzakora nk'ikintu kimeze nka documentaire cyangwa film iri based on true story. Murabizi ko hari movie nyinshi zibaho ziri based on true story, so biri mu mishinga. Nge na Bakti ibyo byose turabyigaho, tuzabikora, kuko ngewe nimba tubikora gutya nuko nshaka gufasha bagenzi banje bashobora kujya mu buyobe nk'ubwo nagiyemo cyangwa bakaba bahura n'ikibazo nicyo nahuye nacyo. So documentary mu minsi iri imbere turaza kuyikoraho, cyangwa film, akantu kaga short movie cyangwa documentary movie tuzabikora. Thank you. Mbega ubuhamya we biteye ubwoba. Uyu nguyu yitwa Mana. Undi aravuga ngo Bakti umwarabu nagwa ari umuzungu, so please don't you dare make that mistake again in your life. Arya n'abarabu n'abazungu. Bariya n'abarabu kandi kugira ngo mbibutse nanone mugomba kumenya ko ikintu kijyanye na esclavagisme cyangwa slavery nibo bantu babitwintroducinzemo, nibo bantu babizanye. So ari abantu bakibifite mu mitwe yabo bitarabavamo kandi bifuza kuba bakomeza kubikora. So abo bantu nabo bari abarabu bafite izo mentality kandi bashaka kubigumamo, nibwo buzima babayemo. So n'abarabu ntabwo ari abazungu. Ako
kantu nimba twarakavuze ubushize twakikosoraho. Reka dukomeze vuba vuba ngo bro wallahi ibi bintu biteye ubwoba gusa Rodrigue Imana ishimwe ko yamukijije turishimye pe. Nice thanks God babonye uri easily manipulatable kuko buriya iteka iyo utabashije kwibaza impamvu runaka umuntu akubajije ikibazo cyangwa agukoreye ikintu uba woroshye mu bitekerezo kandi kukugurisha mu mutwe biba byoroshye umenye ko ufite weakness mu byo wita ko ufite flexibility mu bintu byinshi. Ikindi uzarebe niba wakwandika igitabo cyangwa filime mu byakubayeho. Nibyo navugaga mu kanya, igitabo kizandikwa cyangwa filime ko Imana izabiduhera ubushobozi. Reka tumusubize kuri flexibility n'ukuntu ba manipulatinze. Manipulation ni ikintu, ni formule, ni imibare, ni physique, ni science, ni ikintu umuntu aba yarafatiye umwanya. Si uko umuntu aba ari easily cyangwa ari easy to be manipulated, ahubwo nuko hari facts nyinshi bishobora guterwa na standard of living ufite, bishobora guterwa na visions z'ubuzima bwawe ufite, bishobora guterwa na achievement ushaka kugera mu buzima cyangwa icyo ushaka kugeraho. So you can be manipulated in too many forms or too many ways, just according to some situations. Urumva, nimba narahembwaga ibihumbi 200 cyangwa 300 kandi nshaka guhembwa ibihumbi 500, umuntu akaza ka manipulating anyereka kazanyishyura ibihumbi 500 kandi ari byo nkeneye, of course I would be manipulated. No blame. So ni umuntu wari we wese yaba manipulated igihe uri kubona ibintu bifatika. Abantu nge nagendanaga nabo, uburyo baspendingaga narabibonaga, uburyo bakoraga transactions zabo narabibonaga, uburyo bavugaga, abo bahuranaga nabo, aho twajyaga, ahantu twabaga twicaye, ni ibintu byose bagiye bakoresha mu buryo bwo kumanipulatinga. Mpamya neza ko n'uwo mu grand cyangwa mu grand sœur wenda wabyanditse cyangwa mu grand frère cyangwa mu petit, ni ukuvuga ngo nawe byakubaho, nta muntu bitabaho. Gusa icyiza nuko tuba dufite uturebera usumba byose ari we Nyagasani, abazi impamvu ikintu cyabaye, azi n'inzira azagicishamo kugira ngo gishire cyangwa kiveho. So kuba manipulated sinabyanga cyangwa ngo mbihakane ngo sinabaye manipulated. Of course I was manipulated, gusa Imana yarafashije. Niyo manipulation yabo nta kintu yabagejejeho gitangaje, nubwo wenda nge nabigiriyemo utuntu tw'utubazo, ariko ndi muzima, meze neza, mfite akazi, ndashima Imana, umuryango wanjye urambona, inshuti zanjye zirambona, n'uwo muntu yarambonye. So manipulation ibaho, nta muntu utaba manipulated. N'imodoka urayimanipulatinga kugira ngo igende. So thank you. Yes, reka tugerageze kwihutisha. Reka nsome message nkazingaye hano kuko ni nyinshi cyane, ntabwo twazirangiza zose. Uwo musore Imana iramukunda cyane, yaramurinze kandi yaramwimanye. Uwiteka ni byose, bakorana n'abadayimoni. Pole kabisa for hard time you pass, kandi warakoze gusangiza inzira ndende waciyemo, ni isomo rikomeye. Undi ngo Imana yagukuye hariya ahantu nuzayiveho. Yes, yewe i terminology ntabwo igomba kugaragara aha. Inzego z'ubutegetsi zigomba gukurikirana ibintu. Abantu bose bari bafite contact n'aba bantu bakaba ari mu Gifaransa, kandi mu Gifaransa is somehow interroger something like that. Interroger, yes, kugira ngo have information zisesuye kuri aba bashimutsi. Amafoto yabo ahashyirwa ahagaragara, tukabashyira hanze kuri Igifaransa kirano ni cyinshi cyane tuvuga nibi. Okay, reka nsimbuke cyane ko Igifaransa cyananiye. I am sorry for that. Undi ngo bro, that was too good to be true. I also had a similar situation. Pole baba, but before wavuze ko wageze Kuwait, but byarangiye
warasigaye Freetown. But anyways, keep your head up. Yeah. Ni ukuvuga ngo Kuwait nkuko ubushize nabivuze, urumva Kuwait birasa nkaho byari ibyicaro byabo, ntabwo hari ahantu bumvaga ko, uko mbitekereza, ntekereza ko batumvaga ko ariho bashobora gukorera ibintu byabo ku buryo bishobora kubagaruka cyangwa nta protection ihagije bari bahafite. So bagerageje uburyo bwose bagomba kungarura muri Afurika kandi bakanjyana ahantu ntazi, nabo ahantu nyine hadakurikiranwa cyane. Buriya Bakti, njya mbwira abantu nkababwira ngo u Rwanda ni paradizo. U Rwanda ni rurenze Burayi, rurenze ahantu henshi ku kijyanye na security, ku kijyanye n'ukuntu government yacu caring ku baturage bayo, bitandukanye cyane n'ibindi bihugu. Sierra Leone uhageze wakumirwa, nta mategeko haba, nta wagira ngo nta muyobozi bagira, baramufite of course arakora n'ibyo ashoboye, ariko abantu mentality z'abantu ubu bwabo ntago bari strict, ntago bigeze bagira formation zimwe cyangwa trainings zibashyira ku murongo, cyangwa ngo bahabwe amahugurwa cyangwa bagira ingando nk'ukuntu hano iwacu tugira ingando iyo turangije imyaka yacu y'amashuri, ibintu nk'ibyo. So bahisemo kunjyana nk'ahandi hantu babona hari desordone, hadafite ahantu umuntu hakurikirana, bahitamo kungarura muri Afurika, noneho bakananjyana si Sierra Leone gusa banjyanye, twagiye Nigeria, twagiye za Ghana, za Guinea Conakry, za Liberia, twageze Sierra Leone asa nkaho hariho hanyuma, kandi urumva twabanje guca ahantu henshi kugira ngo banyereke yuko tukiri mu kazi. Hanyuma biza kurangira n'ubundi bazanye idea ya mining ya gold and diamond, kandi banyereka yuko Sierra Leone ariho hantu biri, kandi nanjye koko nari nzi ko ariho hantu biba, urumva. So kunjyanayo n'ubundi ni manipulation bakoresheje, bankina mu mutwe, bangeza Sierra Leone, bangeje Sierra Leone kuko babonaga ko Kuwait badashobora gukora ayo mahano yabo, bashatse kuyakorera Sierra Leone ahantu nta muntu uzankurikirana, nta muntu mpazi, nta muntu nzatabaza. Niyo mpamvu banjyana Sierra Leone, nayo mpamvu naje gushiduka nasigaye Sierra Leone. Okay. Reka tubyihutishe message za nyuma. Iyo hatari embassy y'iwacu, uca urondera embassy y'ibihugu by'imipaka y'igihugu cyawe, kukagendeye, sinzi ko yabyanditse ariko yanditse mu makosa, ukababwira, ukagenda ukababwira, wa muhungu we warahuye. Cyakora abanyafrika tukwigireho, usanga umunyafrika abonye umuzungu cyangwa umwarabu akamuha ibyubahiro birenze kurusha mwene igihugu. Mujye mumenya ko abazungu cyangwa abarabu atari abagenzi banyu, baza bicishije bugufi kandi bazi ibibazanye. Abanyafrika tujye twiga kwibeshaho, tudashidukiye cyangwa ngo duhakirizwe kuba barutuko. Okay, yes, uraza kuzisubiza, mwereka nongere n'izindi nk'ebyiri uzisubiza icyarimwe tunagana ku musozo. Mama we, Imana igufiteho umugambi, gerageza ukore cyane. Imana ishimwe ko yakurokoye. Abarundi bavuga ngo ubushatse ayikarenze arenzwa ivu. So tugende buke buke, Imana izoduha ibidukwiye. Imana ishimwe we, wari kumwe n'aba criminals, niyo mpamvu amahera barungika bayacisha, something like that. Okay, murakoze cyane muri Afrimax TV, abarundi, abanyarwanda bose tuba twandika byinshi kandi birasobanutse. It's nice. Reka dusubize nk'izi ngiza nyuma, kuko izi message bamaze kukwandikira hano ntago twabasha kuzisoma zose, ni nyinshi cyane, zadutwara nk'umunsi wose. Yeah, ni nyinshi cyane, nanjye hari izo njya nsoma nkareba, nanjye wenda simbona uburyo bwo kugenda nsubiza buri umwe, ariko ikintu navuga wenda nko kuri uwo wa mbere avugaga ngo gushigukira abazungu cyangwa iki kintu is not about the skin, it's not about being white or Arabic or something else. N'umwirabura yabigukora, n'umwirabura yaza akakumanipulatinga, yaza akagushuka, yaza akakujyana, waba uri mukuru, waba uri umwana, waba uri mu rugero ntazo urwo arirwo rwose, bijya kubaho. Ariko ikintu twebwe tugomba kumenya ahubwo
nk'ubu ngubu njye ntanze ubutumwa, hari benshi cyane bicecekera ntibabivuge, ariko njye nagize n'uwo muhate n'izo mbaraga zo kuvuga ati reka mbivuge, mburire n'abandi. Ni ukuvuga ngo si ukuvuga ngo ni abazungu gusa, cyangwa ngo tuba twabahaye agaciro karenze aka bene igihugu, si uko bimeze, ahubwo umuntu wese aba akurura yishyira, abareba ikimufitiye inyungu. So hari ukuntu ushobora kureba ikintu kigufitiye inyungu ukakireba muri angle iri positive ariko gifite na angle negative utabanje kwitaho ngo urebe. So ni ukuvuga ngo kuba narajyanwe nkajyanwa nabo barabu ni isomo nagize, kimwe nuko niba ari n'umwirabura nawe wangenje nkuko nabo bangenje, nabwo mba naragiye, kuko yari destiny, byari ibintu byagombaga kubaho. Njya nkunda kubwira abantu nkabwira ati twebwe ubuzima tubayeho nka filime Imana yarebye ikazajya ikomeza yisubira. Muzarebe iyo uri kureba filime ukayireba ukayirangiza, ejo ukongera ukayireba, umunsi wa gatatu wa kane iyo ugiye kuyireba ikintu kijya kuba wakibonye, uba ubwira na mugenzi wawe ukamubwira tuzi ibintu bagiye kumukorera hariya, atitegereza urebe. So it's the same thing with God is watching a movie, yo yarebye imyaka myinshi azi ikizaba imbere. So ibintu byose biba biri planned, kandi niwe wanditse script ya movie. Imana niwe yatwandikiye script ya movie turi gukina ahangaha ku isi. So izi ibintu byose ukuntu bizagenda. So ni ukuvuga ngo njyewe Imana yari ifiteho umugambi, kandi koko nkuko abantu bakomeza bavuga ko Imana ifiteho umugambi. Njyewe nkunda gusenga, nkunda Imana, nawe babwiye ubushize ndababwira njyewe ntago ndi umuntu uri cyane muri religion ngo ndi umukatolike cyangwa ndi umwemeramana, ndi umukristo, nemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wanjye. Nkunda Imana yanyeretse amaso ku maso, ndayibona ndanayivugishira, nambwira ati mwana wanjye humura nta kintu uzaba. Gutya kubibwira umuntu ntago yabyumva, ariko narabibonye kuko wumvishe story yanjye ukumva n'ukuntu nagarutse i Kigali, nubaka akanya nkaba ndiho, nkaba wenda mbasha kuba nakwishyurira inzu, nkaba narya, nkaba mfite akazi keza, mfite poste nziza mu kazi kanjye. Byose ni Imana, ni uburyo Imana ikwiyerekamo. Nishobora kutakwiyereka ngo ikwereke isura ikakwerekera mu bikorwa. So ikintu navuga, ntabwo ari ngombwa yuko dustikinga tuvuga ngo abazungu cyangwa abarabu, uwo ari we wese yabigukora, ahubwo tugomba gushishoza nicyo cyambere. Kandi nkuko nabagira inama ubushize, immigration iri hariya yumva ibibazo by'abantu. Nimba umuntu akubwiye ngo arashaka kujyana hanze, jya kuri immigration ubabwira ati uyu muntu ese mwashaka amakuru kuri we tukamenya ahantu anjyanye, bikamenyekana, ukagenda mu nzira zigaragara nziza, ku buryo niyo wanagira n'ikibazo abantu bamenya hano bagukurikiranira. Perfect. Nibyo mu by'ukuri hari inzego zishinzwe ibi bintu byinshi cyane. Umuntu nazaze agakubwira ngo nje kukujyana aha hari ubuyobozi yari yajya kuri immigration, mukurikirana uyu muntu agiye kunjyana hanze, ese ngiye hehe? Byaba ari nabyo byiza cyane. Nago tugiye kongera gusoma message, ariko hari message hano ebyiri, izi ngizi imwe irimo kuvuga ngo musore mpore warakubititse, nabonye bakoze comment nawigeze kwihanganisha ngo pole sana. Undi arakubwira ngo nimba uri mwizera cyangwa utari, ariko iyi message hano arimo kubwira ngo yewe wa mwana we n'Imana yagukijije, usome Zaburi ya 27 indirimbo 128 mu gitabo cyo guhimbaza Imana cy'aba Adventist b'umunsi wa karindwi. Dushima Imana yagukijije, leta y'u Rwanda ni umubyeyi, turayubaha. Tunasoreza ahangaho muri comments. Ndashaka nk'umuntu wagize iyi experience yo guhura n'ibi bintu byose, mu gihe turimo kugana ku musozo, wakongera ukaduhereza isomo abasore benshi hano hanze, kugira ngo nabo bataza kuba manipulated nk'ukuntu byakubayeho, waduhereza isomo wakuyemo cyangwa isomo ubafitiye bano basore, aba sisters bacu, kuko ibi bintu biraba cyane. Hari abantu benshi bari hanze y'igihugu, hari human trafficking n'ibindi byinshi ibintu biteye ubwoba cyane bari gukorerwa hari hanze, ariko ufite isomo rikomeye cyane ngira ngo twarisangiza abangaba barimo kurikira Freemax TV. So isomo njyewe wenda nihereyeho bya gutera uburezara bw'ibanza, ibi bintu byanyigishije ikintu bita icyizere. Ese icyizere ni iki? Kwizera umwana w'umuntu ni iki? Kwiringira umwana w'umuntu ni iki? Ese twagakwiye kwiringira umwana w'umuntu cyangwa kwizera umwana w'umuntu? Igisubizo ni hoya. Ni hoya, kubera yuko umuntu ni umuntu, niyo wamubona bwa mbere wamenya ko ari umuntu.
ukimubona gusa uravuga ati uyu ni umuntu, iriya ni inka, iriya ni imodoka. You can differentiate. So umuntu ntago ari umuntu wagakwiye kwizera, ntago ari ikintu wagakwiye kwizera, ahubwo wagakwiye kwizera Imana isumba byose, kuko Imana ifite imbaraga zitari za kimuntu, ifite imbaraga zitangaje. So icyambere ni ukumenya ko nta muntu wagakwiye kwizera, yaba so yaba nyoko, ni wamwizera 100%. Of course niwabura kumuha icyizere gike, ariko 100% cyangwa kumva ko wizeye umuntu, umwiringiye uvuga ati uyu muntu niwe muntu ugiye kungeza kuri iki kintu cyangwa iki n'iki, icyo ngicyo c'est faux et archi faux. Ni azagira umuntu wizera umuntu, uzajya ubanza wige ku muntu, umutekerezeho, wanalize, uvuga ati ibi bintu, wa mugani nk'inama nagiye mbona ku ma comment bavuga ati wagomba kubanza kwiga abo bantu ukabamenyaho byinshi, ugakora researches kuri bo n'iki. Researches ntazo nabashije gukora, ariko nyuma wenda aho ikibazo kimaze kubera nibwo nagize ubwo bwenge bwo kubitekereza, ariko hatazagira undi mujene nkanjye uzabitekereza nyuma ariko ikibazo cyabaye. Bajye babanza babitekereza hakiri kare, ibyo nge ntabashije gukora bo babikora hakiri kare. And ikindi kintu, Imana, nkunda kugaruka ku Mana. Mfite akazina k'akabyiniriro abantu bakunda kunyita, nkunda nanjye ubwanjye kwiyita, ntago nita ingegera, nita ngegera de Jésus. Ngegera de Jésus, mbese ndi ingegera y'Imana. Imana iranzi, izi byose, izi background, izahonja, ifite n'umugambi kandi ukomeye. So Imana iyo warangije kuyizera ukayijyamo ikakuyobora, of course n'ibibazo byose urabisimbuka. So icyambere mwizera Imana, murebe ko Imana bakti Imana yandinze lockdown ndi Sierra Leone ku muhanda, iranzana ingeza muri lockdown mu Rwanda, mba muri lockdown yarangiye ku cyumweru kwa mbere ku cyumweru uwo munsi banonsenga ko lockdown yarangiye, nabonye call ya company imbwira ko ni wowe muntu dukeneye nguze kudukorera, kandi uraba business development manager w'iyi company. So urumva ni Imana, ni imipango y'Imana. Kwa mbere lockdown yavuyemo ku cyumweru, kwa mbere nge nagiye mu kazi. Urumva ibyo bintu byose ukuntu Imana yagiye bicishamo, nuko yagira ngo mbanze nige, noneho ibindi bigiye gukurikira menye uburyo mbyitwaramo. So Imana ni ikintu cyambere tugomba gushyira, niyo priority yacu tugomba gushyira imbere. Ikindi ni ugushishoza, ikindi ni ukumenya gukoresha n'ibikoresho twagiye abantu bagiye bavumbura. Urugero nk'aya matelefone dukoresha, bakti njyewe usibye ko ndi n'umuntu uri ukunda ibintu bya technology, ariko buri iyo ufite telefone ntago ari yo guhamagara gusa, telefone igufasha ibintu byinshi. Iyi telefone yanjye yarantabaye, iyi telefone yanjye niyo yatumye ntwitinga RIB, niyo yatumye nguhamagara, niyo yatumye ntwitinga immigration, niyo yatumye ntwitinga n'abandi bayobozi bakomeye, niyo yatumye ngaragaza ibimenyetso bigaragaza yuko koko ibyo bintu byabaye atari ukubeshya. Urumva, ni ukuvuga ngo telefone iyi kamera iri aho inyuma ntago ari yo kwifotora gusa, fotora n'ibintu ubona utari kumva neza, ubike data. Cyane cyane nk'aya matelefone afite ari cloud based, ni ukuvuga ngo ufite ububiko buhagije ushobora kubika ibintu byawe imyaka n'imyaka ukazaba ubifite. So tumenye gukoresha resources dufite mu buzima. Telefone nimba uyifite ntikumarire guhamagara gusa, uyikoreshe n'ibindi bintu byinshi. Uba wariguze amafaranga menshi, uzajya uyikoreshe igaruze. Urumva, so umenye nimba ufite telefone ishobora gufata ifoto nziza, isuhuye n'umuntu mutaziranye arimo kugupropose ibyo bintu nk'ibyo, wana muri codinga, wanamufata n'ifoto, akweretse ibyangombwa, wanabifotora ukavuga ati nanjye nkipinga idea. So tumenye gukoresha ibidukikije, tumenye kumenya Imana icyo ari cyo, tumenye no gukoresha ubwenge bwacu mu gufata imyanzuro. So that's all I can say, nibwo butumwa nagira abajene. Kandi ikindi kintu cy'ingenzi, ntago hanze ariho hari amafaranga cyangwa hari ubuzima gusa, ahangaye iwacu amafaranga arahari. Ubu ngarutse nibwo nabibonye kabisa, nsigaye nambara agakoti kanjye, meze neza nta kibazo mfite. Ni ukuvuga rero amafaranga ntago ari hanze gusa, amafaranga n'ahangaye iwacu arahari, ubuzima burahari, akazi karahari. Dushakire hano, nibyanga dukomeze dushakishe, twihangira imirimo, ariko kumva ko hanze aho ugiye kwirukanyira ariho hantu uzabonera, n'ahangaha wahabonera. Hari benshi cyane bakijijwe n'ubu butaka bwacu bw'ahangaha, wanagenda ukanahinga ukagurisha imyaka, abantu bakeneye kurya. Yeah. Thank you so much Rodrigue. Uyu munsi turi kumwe na Rodrigue hano, ariko ni za mbaraga z'Imana nyine, yakitse urupfu ariko kubureba imbere yiwe neza cyane. Ariko
arabacika. Uyu munsi tukaba turi kumwe nawe hano kuri kamera za Freemax TV. Ibyo arimo kubabwira mugomba kubifata neza cyane. Kwa babandi batekereza ngo life yanje, ubuzima bwanje ngomba kujya kubuhigira hanze. Umuntu uramubwira ngo hari abantu bafite ibitekerezo ko bakoreshwa anything ariko aje hanze for what? Byose hano birahari, byose ukeneye hano birahari, nta kintu cyabuze, cyangwa aho ari hose uri byose birahari. So dukoresha ubwenge, ni ikintu cyiza cyane, yaduhaye n'isomo ryiza cyane. Nanjye personally I thank you so much Rodrigue. Thank you so much. Yeah, thank you Bakti, thank you Afrimax, thank you ku banyarwanda. Nanone ntibagiwe gushimira by'umwihariko leta yacu y'u Rwanda idasiba kutwitaho, kudutekerereza ndetse no kudupangira ibyiza no kuduha umutekano usesuye. Ndabashimiye, mukomeze mukurikirana ibintu nk'ibyo ngibyo, abantu bamenyekane, abagizi banabi bamenyekane, turinde bagenzi bacu, dushakisha uburyo isi yaba nziza kurusha uko tuyigira mbi. So umuntu witwa Bob Marley ni wagiraga iyo filosofi, buriya Bob nawe ari mu bantu nakundaga cyane, na n'ubu ndamukunda. So I think the world is beautiful and we have too many beautiful things in this world that can bring a lot of more beautiful things. Yeah, so nimba turi mu isi nziza tuyisigasire, tuyitunge, tuyibemo nk'uko Imana yifuje ko tuyibamo kwitangiriro. Tukomeza tujya hirya no hino, ndetse n'abo bantu bakora imirimo nk'iyo ngiyo, nimba munyumva, you guys are wasting time, you are working for muri gukorera umwijima. So Imana kandi buri gihe ntago ikunda umwijima, ikintu cy'Imana buri gihe kigeraho kikigaragaza, Imana ikigaragaza, ikerekana imbaraga zayo. So nta kindi cyinshi navuga. Ndashimira abamfashije bose, ndagushimira by'umwihariko Bakti wamfashije ntaranaza no mu Rwanda kugeza naho ngeze mu Rwanda, wakomeje kumba hafi nk'umuvandimwe. And abakurikira Afrimax mujye mukomeza muyikurikire kuko niho turahigira byinshi, tuhabonera byinshi, kandi ndabankuraje cyane, kuraje, akazi keza, mukomeze mutere imbere, natwe turakomeza tubatera ingabo mu bitugu. Thank you so much. Yes, good message and perfect. Kubakurikirana Freemax TV, nta kindi narenzaho byinshi mwabyumvishije kuva kuri Rodrigue. Ni message kuri wewe, kuri twebwe twese, kandi Rodrigue turamwifuriza byinshi byiza hano mu gihugu cye, mu Rwanda, hano mu rugo. Mwebwe murimo kurikirana Freemax TV aho ari hose, abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, abari Burundi, abari za Kenya, abari za America, United States of America, abari za Canada, abari za England, abari hose nago navuga ibihugu byose kubakurikirana Freemax TV mbirangize. Ariko thank you so much for everything. Until next time, my name is Bakti. Remember to subscribe. Ciao.